Utazanduza, nshaka kujya kugukorera isuku, tukaba dusa neza. Ihangane ngusezere kandi ndagukunda, urabizi, tuzabona ubutaha, sibyo? Chéri, garuka nkubwire. Hari ikintu nibagiwe kukubwira. Chéri, uyu munsi wambaye neza. Umva, wambaye kenshi nziza. Ah, chéri, kenshi wibyitaho ibyo ngibyo. Mfite inkweto Jordan, mfite amatimba, mfite inkweto tetema. Chéri, genda renze, chéri, uzi inkweto mfite? Excuse me, sister, mwiriwe. Ndabavangiye. Umuntu wanyu afitiye inkweto zanjye, twe twavuganye saa 9:30, none saa 11:30 birageze atarazizana. What? Kamuha, urampa ibyanjye ku neza cyangwa aziguhe? Aziguha ku neza. Eh, kakwana. Ese hari kinazifunga gute ko mbona cyazifunze nabi? Mfite Nike one. Utambabaza ariko ibirenge. Aya, ibyo se ni ibiki? Toka, kura kura tugufashe, toka, jyana. Kinazifunga ute se? Chéri, wihangana, abana barimo. Singa amasogisi ni ayawe? Ayanjye. Uyakuye ese no kugira amasogisi? Twarababaye, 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 abanyaru twarababaye, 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 abanyaru.